RedBlue JD. Inshuro nyinshi nusitarukagwa imbere y'abantu amahirwe menshi nuko hazavamo umwe cyangwa se bose bakakubwira ngo komera ndetse akagira nuza kukwegura niwitsamura bazakubwira ngo urakire nupfusha umuntu ntuzabura gufata mu mugongo cyangwa se ngo gutabare muri uyu mwaka leta zunze ubumwe za Amerika zateganije miliyari 43 z'amadolari ya Amerika agomba gukoreshwa mu bikorwa by'ubutabazi no gufasha abababaye Hagati y'umwaka wa 2013 n'2018 Amerika yatanze miliyari 300 z'amadolari mu bikorwa by'ubutabazi no gufasha ababaye. Buri mwaka ku isi yose hatangwa 100 miliyari y'amadolari yo gufasha ababaye. Ku bitaro, mu mihanda ndetse n'ahandi hantu hariho hose hahora abantu batanga ubufasha ku babukeneye igihe icyo ari cyo cyose. Hari abantu bakunda gufasha abantu ku buryo ashobora no gushyira ubuzima bwe mu kaga kugira ngo atabare umuntu uri mu bibazo. Kubera iki abasirikare bari ku rugamba bamwe muri bo abashobora kwishora mu rufaya rw'amasasu abizi neza ko ashobora gupfa ariko agatabara mugenzi we ubaye ufite inzara urwaye cyangwa se ukeneye ubundi bufasha ukabyuka mu gitondo ukagenda mu muhanda amahirwe hari menshi nuko wataho ubonye ubwo bufasha ibi bivuze ko mu miterere karemano y'abantu bifitemo ubwo bubasha n'ubushobozi bwo gufasha abandi niba ari byose umuntu w'umugira neza ugira impuhwe cyane kandi agakunda gufasha afasha abantu bose cyangwa se hari imirongo ntarengwa agenderaho abantu batazi nitwa Ismaël Mwanafunzi mugiye kubona ko ibirebana n'ubutabazi cyangwa se gukunda gufasha atari umwihariko w'abantu gusa hari n'izindi nyamaswa zo mu ishyamba zizi gufashanya hagati yazo ariko kuyihe nyungu Ubundi umuntu ukunda gufasha no gutabara abandi wabikora ntacyo ashingiyeho cyangwa se hari inyungu ababitegerejemo zitari ziturutse kuwo yafashije gusa wenda yibwira ko nawe hari ubwo azakenera ubufasha yaba bikora ku nyungu cyangwa se nta nyungu ategereje ububasha bwo gufashanya hagati y'abantu buri mu byabagize ibinyabuzima byarushije ibindi byose guhirwa kuri iyi si kugeza bitangiye kuyitegeka tubahaye ikaze muri iki kiganiro Buri wese muri twe umubiri we wubatse ku buryo asa n'utegetswe gukunda abana be n'abandi bantu bo mu muryango we wa hafi mu buryo buhoraho mu myaka 25 ishize abashakashatsi mu birebana n'ibisigara matongo bakoreye ubushakashatsi bwinshi mu gice cy'amajyepfo y'u Bufaransa aho bizwi ko hari mu habaye abantu ba mbere mu myaka myinshi ishize isi itaratangira guturwa cyane mu myaka ya vuba Aba bashakashatsi bavumbuye bimwe mu bisigara matongo bigaragaza uburyo abantu bakigera kuri iyi si nabwo bari bifitemo ububasha ubushake n'ubushobozi bwo gufashanya ndetse no gutabarana hagati yabo bivugwa ko mu myaka 2000 ishize aha mu majyepfo y'u Bufaransa hari mu habaye abantu ba mbere ndetse bigaragazwa na bimwe mu bishushanyo biri mu buvumo bw'ahitwa Lasco mu majyepfo y'iki gihugu kimwe mu bisigara matongo biherutse kuvumburwa muri iki gice cy'u Bufaransa n'urwasaya rw'umuntu bivugwa ko yapfuye mu myaka 2000 ishize uru rwasaya bararupimye baza gusanga amenyo y'uyu muntu yari yarakutse yaranashizemo mbere y'uko apfa bivuze ko hari imyaka yabayeho atagira amenyo muri iyi myaka abantu batungwaga n'ubuhigi baryaga inyama zikomeye gukuka amenyo agashiramo muri iki gihe aho abantu bari batunzwe n'inyama gusa bishobora kuba byari nk'igihano cy'urupfu kubera ko nta buryo washoboraga kurya birashoboka ko nyiri uru rwasaya rwasanzwe ahangaha mu majyepfo y'u Bufaransa yamaze igihe kinini agaburirwa ibyo kurya yatapfuniwe
cyangwa se biseye kubera ko nta menyo yarakigira. Ubu ni ubugira neza bushobora kuba bwarabeshejeho uyu muntu kugera yishwe n'ikindi kintu. Niba ari ukubimeze rero, ibintu byo kugira neza cyangwa se byo gufashanya hagati y'abantu ni ibya kera. Twebwe abantu ni twebwe twabayeho ubuzima bwose dufite umuco wo gufasha abari mu bibazo biruta ibyacu. Gufasha cyangwa se kwitangira umuvandimwe cyangwa umubyeyi dusa naho twabigize itegeko cyangwa se inshingano. Gusara urwego bigeraho bikaba bitakorwa n'uwari we wese. Niwandika muri internet amagambo afitanye isano no gutabara umuntu urimo kuribwa n'intare, uraza kubona inkuru nyinshi zivuga ku babyeyi bagiye biyahura mu nzasa ya z'intare cyangwa se izindi nyamaswa z'inkazi bashaka gutabara abana babo bari barimo kuribwa n'izo nyamaswa. Imwe muri izo nkuru yanditswe na Associated Press. Mu 1996, umubyeyi witwa Gasindi Parolin yari kumwe n'abana be batatu batembera ku ndogobe hafi y'ahitwa Princeton muri Canada. Hari ahantu mu ishyamba ubwo Puma, iyi ni imwe mu nyamaswa z'inkazi nk'intare cyangwa se igisamagwe, yabatunguraga igasingira indogobe yari iriho umwe muri abo bana batatu w'umuhungu witwaga Steve Parolin wari ufite imyaka 6 y'amavuko. Uyu mugore wari ufite imyaka 36 abonye umwana we atangiye kuribwa n'icyo gisimba, yahise agisimbukira nta ntwara afite nta n'ikindi kintu afite. Undi mwana we w'umukobwa witwa Melissa Parolin ibi yarabirebaga. Yabikoze atiriwe abitekerezaho, bisa naho yibwiraga ko nta kintu ari bube. Byamujemo gutyo gusa kugira icyo akora ku byari birimo kuba. Yashikuje ishami ry'igitaho ngaho ku ruhande, aragenda kubita ya nyamaswa irekura ukuguru k'umwana we ibari wisingira. Abana be yahise basaba kwiruka bagahunga, bajya gushakisha ubutabazi. Ubutabazi bwaje kuhagera mu gihe kirenga isaha yose uwo mubyeyi akirwana n'iyo ntare, ariko yasaga naho atakirimo umwuka. Inyamaswa barayirashe bamujyanye kwa muganga agwa mu nzira. Birasa naho yategereje kubanza kumenya niba abana be barokotse ubundi akabona gupfa. Mu kwishora ku nyamaswa y'inkazi nk'intare, uyu mubyeyi asa n'uwagaragaje ububasha buri mu bantu, ingufu ziri mu bagore benshi bo kuri iyi si zo kurinda abana babo. Uku niko inyamaswa nyinshi ziremye kurinda abana bazo. Ibi biri karemano, ari nayo mpamvu imbyeyi itakwihanganira kukubona ukora ku nyana yayo mu buryo ibona ko buyibangamiye. Ni nako bimeze ku mbwa, injangwe n'izindi nyamaswa. Ku muntu ho urukundo ku bana be rurenze urw'izindi nyamaswa nyinshi. Bitekerezwa ko kuba bifata igihe kinini umuntu kugira ngo abyare kandi akaba abyara abana bake ugereranije n'izindi nyamaswa, ariyo mpamvu ashobora gukora igishoboka cyose kugira ngo arinde umwana we. Gutwita umwana amezi 9 yose ni ikintu kimwe, ariko kumurera kugerageza igihe cyo kwiyitaho byo ni akazi katoroshye. Nta yindi nyamaswa n'imwe kuri iyi si ibaho igorwa no kurera nk'umuntu. Ikindi, umwana w'umuntu avukana intege nke cyane ku buryo abagomba guhabwa ibintu byose kuva kukonswa kugera ku gukurwa ahantu hamwe ajyanwa ahandi. Nta nubwo abashobora kwibarangura ngo akore urugendo rwa santimetero 5. Umusize wenyine mu gihe cy'amasaha make ubwo wamukatiye urwo gupfa. Izi ngufu zose n'umuhate bisabwa mu kwita ku mwana nibyo byongera urukundo abantu bakunda abana babo, ku buryo yakwitambika icyo ari cyo cyose kikamuhitana aho kumuhitanira umwana. Hari umuntu muzajya impaka ku mpamvu arinda umwana we cyane akubwire ko yamugiriye kugise. Amamiliyoni y'imyaka tumaze kuri iyi si tubyara turera twese yaduhinduye ababyeyi buzuye urukundo n'impuhwe. Niryo zina ubwaryo umubyeyi risobanura umuntu wabyaye, ariko mu mitwe yacu rirema ishusho y'umuntu mukuru wuzuye impuhwe n'urukundo kandi uzikurera. Ako kanya umubyeyi akimara kubyara, ubwonko bwe n'umubiri we wose bihita bimufasha kwihuza, kwisanisha no gukunda urwo ruhinja. Urufunguzo rw'uru rukundo umubyeyi akunda umwana we ruri mu musemburo twebwe abantu dusangiye n'izindi nyamabere zose, oxytocine. Umubyeyi uri kubise hari ubwo ababara ku buryo ako kanya ashobora no kwibaza impamvu yafashe icyemezo cyo kubyara, akumva arakariye umugabo wamuteye inda, ndetse ako kanya ukaba wamubaza niba azongera. Atabitekerejeho kabiri agahita guhakanira akakubwira ko atashobora kongera.
mu masegonda make akimara kubyara umwana akarira akamukubita amaso akukanya ubwonko bwe uhita burekura imisemburo igera kuri 5 icyarimwe hari uyu nguyu wa oxytocine uyu bana wita umusemburo w'urukundo uyu nguyu ubana atangiye kuvuka mbere igihe akiri kubise kubera ko nawe ufashe inzira umwana nyuramo kwaguka uyu musemburo bavuga ko wongera urukundo kubera ko unavubuka iyo abantu barimo guhuza ibitsina mu kuvubuka kwawe nyuma yo kubyara bituma umubyeyi adakomeza kuva kandi ugasunikira uwo mubyeyi mu kumva kunza uwo mwana akumva afite ubushake butagira ingano bwo kumwonsa undi musemburo wa kabiri uhita uvubuka mu mubiri w'umubyeyi iyo umwana kimara kugera ku isi witwa beta endorphins uyu bana wita umusemburo w'umunezero uyu ni umusemburo ukora akazi ko kugabanya ububabare igihe usitaye ukaba urimo kubabara hari igihe hacamo akanya gato cyane ukumva ububabare burasa n'ubugiye wenda bukaza guhita bugaruka iyo bugiye hari igihe utekereje nko ku bindi bintu bitari icyo gisebe muri ako kanya kariya ni akazi kaba gakozwe n'uyu musemburo wa beta endorphins uyu rero nawe uvubuka mu bwonko bw'umubyeyi iyo akimara kubyara ako kanya agahita ahagarika guha agaciro bwa bubabare ahubwo akita kuri uwo muntu muto amaze kuzana ku isi akumva aramukunze cyane bimwe yatekerezaga mu kanya kashize by'uko atazongera kubyara ntiyongere kubyibuka na rimwe indi misemburo ihita ivubuka iyo umubyeyi akimara kubyara hari uwitwa epinephrine n'uwitwa norepinephrine banayita imisemburo y'ibineza neza nanone bayita fight or flight hormones rwana cyangwa uhunge iyi misemburo ibiri buri gihe ivubuka mu mubiri w'umuntu iyo afite ubwoba iyo ahangayitse iyo ashonje iyo akonje yewe niyo yishimye ni imisemburo ivubuka mu bwonko ku ngano nini iyo uzi kuri ahantu utisanzuye cyangwa hari abantu udashaka ko bakubona iyo umubyeyi akimara kubyara rero iyi misemburo ivubuka ari myinshi cyane igamije guturisha ubwonko bwe ndetse no kumwongerera ingufu bigatuma yibwira ko uwo mwana amaze kubyara aruta ibindi bintu ibyo ari byo byose arimo yibwira mu mutwe bityo ibineza neza bikaza undi musemburo uvubuka nyuma gato yo kubyara ni uwitwa prolactine uyu waratangiye kuvubuka mu gihe umuntu akuriwe ariko ukaba mwinshi cyane amaze kubyara banawita umusemburo w'abamama mothering hormone ni utuma umuntu atangira kwiyumva nk'umubyeyi ufite inshingano zo kurinda uwo mwana iyi misemburo yose tuvuze ni ituma umubyeyi afata mu mutwe impumuro y'umwana we kandi buri gihe iyo yumvise impumuro ye ubwonko bwe buhita burekura oxytocine nyinshi cyane murawibuka wa musemburo bavuga ko ari uw'urukundo iyi ni imisemburo ivubuka mu bwonko bw'umugore umaze kubyara ariko ivubuka ryayo riba rigamije kumuhuza n'uwo mwana ku buryo mu buzima bwe bwose ashobora kuzakora icyo aricyo cyose kugira ngo arinde uwo mwana ni imisemburo ivubuka mu bwonko bw'umugore ariko no mu bwonko bw'umugabo hari ihavubuka umugabo wumvise cyangwa se ubonye inkuru y'uko amaze kuba umupapa nawe ubwonko bwe ako kanya buhita buvubura umusemburo ujya gusa na oxytocine ariko wo witwa vasoprocine uyu nawe usunikira uwo mupapa mushya kumenya impumuro y'urwo ruhinja bivugwa ko iyo ukimara kuvubuka umuvuduko w'amaraso mu mubiri w'uyu mupapa wiyongera utuma uwo muntu niba yagiraga amahane muri ako kanya ahita yumva atuje kandi umubiri we ukuzura amatsiko yo kumenyana n'uwo muntu muto uba ugiye kwitwa izina rye uzababona bajyanye indabo ku bitaro ibi bintu byose biba mu mubiri w'umuntu mu gihe cyo kubyara no kurera nibyo byongera urukundo ku bana be kugeza ubwo ashobora kwica cyangwa se kwemera kwicwa kubera bo bigomba kuba ari nayo mpamvu umubyeyi akomeza gufata umwana we nk'umwana kabone nubwo yaba ashaje izi ngufu n'ubushake bwo kurinda abana bisangiwe n'inyamaswa nyinshi kuri iyi si ntabwo ari abantu gusa birumvikana cyane buri nyamaswa yabyaye buri mwana yabyaye umubiri we haba hatemberamo amaraso arimo kimwe cya kabiri cy'uturemangingo ndangasano tw'umubiri w'umubyeyi we uri kimwe cya kabiri cy'umubyeyi wawe birasa n'ibivuze ko niba urera abana babiri wabyaye wabigereranya n'uko wifashe wowe ubwawe uko wakabaye ugahereza ubuzima bwawe abandi bantu babiri bazabubamo mu kindi gisekuru impamvu abantu babyara ni uko baba bashaka kuzabaho iteka ryose abana wabyaye ni ubuzima bwawe washyize mu bandi bantu kugira ngo bazabeho wowe utakiriho
ugushaka kubaho iteka ryose nibyo biha abantu buriya bushake bagira bwo kubyara usibye ko batabitekerezaho kenshi niyo mpamvu wumva banga ijambo kuzimya cyangwa se guca umuryango hari ubwoko bw'injangwe zitwa sphinx zikunda abana bazo bato cyane ku buryo zinarinda abana batari abazo ariko bo mu muryango wazo mu mashyamba zirangwa no kujya hirengeye zikazamura amajosi yazo aho zishobora kureba ahantu mu ntera nini ubundi zikitegereza muri iyo ntera nyine zishaka kureba niba nta nyamaswa ishobora kuza guhiga abana bazo muri iryo tsinda ibi ubwabyo ni ugushyira ubuzima bwazo mu kaga kubera kuko zishyira ku karubanda zireba hari inyamaswa yazihiga iyo nyamaswa nayo ibishobora guhita izibona kandi bitari gushoboka uku kwishyira mu kaga birumvikana cyane kubera ko mu itsinda haba harimo nyina w'abana ise wabo na ba nyirarume na babyara babo na ba nyirasenge kubarinda birumvikana kubera ko umwishywa w'inyamaswa runaka n'umuntu arimo abafite kimwe cya kane cy'uturemangingo ndangasano twa nyirarume cyangwa nyirasenge abana b'umuvandimwe bawe bafite kimwe cya kane cy'amaraso yawe kubura uwo mwana ni ukubura kimwe cya kane cy'uturemangingo dusa neza neza n'utwawe kumwitaho bijya kumera nko kwita ku mwana wawe bwite uko inyamaswa isangiye n'indi uturemangingo ndangasano twinshi ni kwiyitaho cyane niyo mpamvu mu muryango urukundo abantu bakunda baba vindimwe kuri se na nyina ruruta kure cyane urwo bakundana na babyara babo cyangwa se abishywa babo abazi cyane iby'imibanire bakoze amagerageza yo guhinyuza ibi ngibi bafashe umusaza n'umukecuru n'abana babo babiri n'abuzukuru babo bane kuko buri mwana wabo yabyaye abana babiri abo bantu bose uko bakabaye ari umunani bafitanye isano harimo ababyeyi harimo abuzukuru harimo ababyara harimo banyirasenge harimo abishywa harimo banyirarume n'abisengeneza abashakashatsi bafashe indobo yuzuye amazi buri muntu muri abo bantu munani akajya yibiza umutwe we muri ayo mazi agafunga umwuka mu gihe runaka iyo wajyaga kwibiza umutwe wawe muri ayo mazi wahitagamo umuntu ugiye kubikorera mu bari aho ngaho bo mu muryango wawe kugira ngo uwo muntu aze guhabwa amafaranga angana n'umwanya wamaze wafunze umwuka wibije umutwe muri iyo ndobo iki ni igipimo cyiza cyane cyo gupima urukundo abantu bo mu muryango umwe bakundana umusaza uruta abandi muri uwo muryango yabanje kwibiza umutwe we mu mazi afunga umwuka abikorera umwe mu buzukuru be uyu musaza n'umwuzukuru we basangiye kimwe cya kane cy'uturemangingo ndangasano yabashije gufunga umwuka mu gihe cy'amasegonda 16 abikorera uwo mwuzukuru bamusabye gufunga umwuka abikorera buri umwe mu bana be babiri kubw'umwana we umwe yabashije gufunga umwuka mu gihe cy'amasegonda 22 ku wundi abasha kuwufunga mu gihe cy'amasegonda 21 aba bana be basangiye nawe kimwe cya kabiri cy'uturemangingo ndangasano ukugirana isano ya hafi n'umuntu ni ko umubiri wawe ugusunikira kuba wamwitangira kurusha uko isano igenda igabanuka uwagusaba gufunga umwuka wawe ubikorera jyewe utazi ushobora kutamara n'amasegonda 10 ariko bagusabye ngo funga umwuka ureke guhumeka numara igihe kinini turaho umubyeyi wawe cyangwa umuvandimwe wawe amafaranga ntawamenya uko umubiri ubigenza ariko ushobora no kumara umuntu turenga niyo mpamvu utanyanditse kuri konti yawe muri banki ahubwo ukandikaho muri umuntu wawe cyangwa umubyeyi wawe bantu inshuro nyinshi iyo bigeze kugufasha umubiri wabo witoranyiriza abakwiye gufashwa cyane cyangwa se mbere y'abandi bitewe n'ingano y'isano bafitanye umubiri utiriwe unabitekerezaho ufata iki cyemezo mu buryo bwihuse cyane usibye ko hari imiryango ahiri itegeko ridakurikizwa mu kinyejana cya 15 mu Bwongereza ibikomangoma bibiri bivindimwe umwe witwaga Jean de Gand
umuhungu wa gatatu w'umwami Edouard wa gatatu na murumuna we Edmond de Langley. Umuhungu wa kane w'umwami Edouard wa gatatu bararwanye bapfa ubutegetsi. Ninde ugomba gusimbura se ku butegetsi? Iyi ntambara bayise Guerre des Deux Roses. Intambara y'indabo ebyiri kubera ko buri nzu muri izi ngizi ebyiri ni ukuvuga inzu ya Jean de Gandhi n'inzu ya Edmond de Langley. Yari ifite ikirango cy'ururabo rumwe rw'umweru n'urundi rw'umutuku. Bavaga indimwe. I Londres hari umunara wiswe umunara wa Londres. Hano niho habereye iyicarubozo n'ubwicanyi bukomeye mu gihe cy'ibinyejana by'imyaka. Abicanaga bari abantu bo mu muryango umwe bapfaga ubutegetsi. Habarwa abantu 28 baguye muri iyi ntambara. Bitewe n'uko ubwami busimburanwaho mu muryango ufitanye isano ya hafi n'umwami uriho akaba ari urusha abandi amahirwe yo kwima ingoma mbere. Muri iyo ntambara kwica uwo mufitanye isano ya hafi nibwo bwari uburyo bwiza bwo kwegera ubutegetsi vuba. Ikinyuranyo cya bimwe twavugaga mu kanya y'uko uwo mufitanye isano ya hafi ari ukunda kurusha abandi. Nko muri iyi ntambara umwe mu bikomangoma witwaga George Plantagenet yishwe ku itariki ya 18 y'ukwezi kwa kabiri mu 1878 yicwa na mukuru we Edouard wa kane waje no kuba umwami amwica amuroshye mu ngunguru ya divayi. Inkuru z'abavandimwe bicana hagati yabo ababyeyi bica abana cyangwa se abana bica ababyeyi ntabwo ari izibura. Ufungure internet yawe ahandi kwa makuru uraza kuhavusomye zirenze imwe. Mu birebana n'ibinyabuzima kwica umuvandimwe wawe bigomba kuba ari kimwe mu bintu bibi bibaho iyo utekereje ko uwo muvandimwe musangiye kimwe cya kabiri cy'uturemangingo ndangasano. Ni kimwe no kwica umwana wawe cyangwa se umubyeyi. Bigomba kuba ariyo mpamvu babyise kwikora mu nda. Birumvikana gukunda no kwitangira abavandimwe cyangwa abo mu muryango wawe ni ibintu buri wese yakora kandi azi n'impamvu. Gusa rimwe na rimwe bibaho ko abantu biyanga bakitangira inshuti. Mu basirikare bibaho ko ku rugamba harushyira ubuzima bwe mu kaga kugira ngo arokore abandi. Niyo mpamvu habaho imidari y'ishimwe nyuma ya buri ntambara. Niyo mpamvu habaho intwari. Hari abashakashatsi bamaze kubona impamvu abantu bagira ubushobozi bwo gufasha ndetse no kwitangira inshuti cyangwa se abandi bantu basangiye ubuzima. Gusa igisubizo bakibonye muri zimwe mu nyamaswa zitunzwe n'amaraso y'izindi nyamaswa. Mu mashyamba kimeza menshi yo ku isi habamo ubwoko bw'uducurama bita chauve-souris vampire. Uducurama dutungwa no kunyunyuza amaraso y'izindi nyamaswa. Utu ducurama n'abantu nizo nyamaswa zonyine ku isi zihuriye ku mibereho imwe. Ntabwo ari imibereho yo gutungwa n'amaraso y'izindi nyamaswa, ahubwo zihuriye ku mibereho yo gufashanya hagati yazo. Iyo butangiye kwira nibwo utu ducurama dusohoka tukajya gushaka ibyo kurya nako amaraso yo kunywa hirya no hino mu ishyamba no mu ngo z'abantu. Ni ibiremwa by'umwijima kubera ko mu masaha y'ijoro nibwo bisohoka. Ni nabwo bisonza. N'amasura y'utu ducurama asanishwa n'ikibi. Ubuzima bwo gutungwa n'amaraso buragoye cyane kubera ko utu ducurama tuba tugomba kujya gushaka inyamaswa zisinziriye zaba izo mu ishyamba cyangwa se amatungo yo mu ngo tukayanyunyuza amaraso. Amacandwe y'utu ducurama abamo ikinya. Karuma inyamaswa kakayitera ikinya ku buryo itababara ubundi kakayinyunyuza amaraso. Iyo bigeze mu rukerera mu masaha ya za saa 10 za mu gitondo igihe ababyuka kare muri twebwe baba bitegura kubyuka utu ducurama tuba twitegura gusubira mu buvumo cyangwa se mu biti aho tuba. Tumwe muri two tuba twamaze kubona inyamaswa tunyunyuza amaraso duhaze. Utundi tuba tugiye gutahana inzara kubera ko tutabonye inyamaswa isinziriye yo kunyunyuza. Utu ducurama dufite imibiri ikora ku muvuduko munini cyane ku buryo iyo kamaze amasaha 48 katabonye amaraso kaba kamaze gukatirwa ubwo gupfa. Kubera ko natwe ubwatwo tubizi twize gufashanya nk'uko natwe dufite umuryango utabara imbabare n'imiryango nterankunga tukagira n'ibihumbi by'abantu birirwa bagemura ibiribwa abantu bose bashonje. Utu ducurama natwe iyo tugeze aho dutaha mu rukerera kubera ko tubaho mu matsinda utwahaze duhuza iminwa n'ututagize icyo tubona ubundi tukagarura make mu maraso tuba twanyunyuje mu nyamaswa tukayaha twa tundi tutagize icyo tubona. Imibereho y'itsinda ry'utu ducurama tw'utuvampire yubakiye kuri ubu buntu. Buri gacurama muri utungutu kaba karigeze kugirirwa neza muri ubu buryo nibura inshuro imwe mu buzima
ariyo mpamvu nta na kamwe kanga gutanga ubufasha. Twebwe abantu ndetse n'utuducurama dutunzwe n'amaraso ni twebwe binyabuzima byonyine byibukwa bigiriye neza bikazamwituriyo neza. Ibi bintu byo kwitura neza reka tubivugeho. Twebwe abantu nta nyamaswa n'imwe iturusha ubugira neza. Kugira neza twanabishakiye izina. Ubuntu bifitanye isano no kuba umuntu nkaho nta yindi nyamaswa igira neza. Benshi muri twe kumva ntacyo bidutwaye kuguriza umuntu amafaranga yo kugura ibyo kurya bya sasita cyangwa se kumugurira gacupa kamwe mu kabari. Ariko bidatandukanye n'utu ducurama tunyunyuza amaraso inshuro nyinshi iyo dutanze tuba dutegereje kwishyurwa cyangwa kwiturwa. Ntabwo tubiganiraho hagati yacu ariko kugira ubuntu biba bigomba kwishyurwa. Bikishyurwa n'uwabugiriwe cyangwa se abandi bantu. Cyangwa se n'isi ubwayo mu rwego rwo kwirinda ko habaho abantu birirwa bafasha abandi gusa bo badafashwa. Tekereza kera cyane abantu bagitunzwe n'ubuhigi bakirya bavunitse cyane. Kugirira neza umuntu nta kwiture byashoboraga no kukwica kubera ko ibyo kurya cyangwa se ibyo kunywa byabaga bifite agaciro gakomeye cyane. Ikindi nuko kutagirirwa neza nabyo byashoboraga kukwica. Tekereza umuntu wakutse amenyo yose muri kirya gihe abandi bakamwihorera niba munombere cyangwa se umuntu wacitse amaguru muri kiriya gihe adashobora guhiga byashoboraga kuba urupfu. Ubugira neza no gufashanya mu bantu ba kera byashoboye gutera imbere kugera ubwo natwe byatugezeho kubera ko buri wese muri twe yagiye amenya kugirira neza abandi kubera ko nawe yagiriwe neza. Niba ari uku byari bimeze no kuva kera bivuze ko aba bantu bari bazi kumenya umuntu utituri neza yagiriwe bityo bakabimuhanira. Twese tuzi kumenya umuntu uhabwa gusa wadatanga cyangwa se umuntu utibuka ko twamuhaye. Igihe adafite icyo kutwishyura twahimbye uburyo agomba gukoresha kugira ngo atwereke ko twamufashije. Gushimira. Tubashimiye ko murimo kutwumva. Ibirebana no kwirinda no kurwanya ubugugu bitubamo kuva tukiri abana bato. Hari abashakashatsi babikozemo amagerageza bayakorera ku bana bafite imyaka iri hagati y'irindwi n'umunani. Babahaye shokora 10 ariko mu bana 5 umwe akaba ari uhabwa shokora 10 bakamubwira ngo agabane na mugenzi we begeranye ariko amuhize ashaka nabishaka bagabane baringanize cyangwa se nabishaka muhe imwe cyangwa se ebyiri. Gusa hariho umutego w'uko naha mugenzi we iza muhaye akazigaya akazanga wenda kubera ko ari nkeya ubwo bose bari buzamburwe. Icya mbere abana bose bahawe shokora 10 ngo bagabane na bagenzi babo nta n'umwe wahaye mugenzi we izingana n'izo nawe yatwaye ngo bagabane baringanize 5/5. Uwatanze nyinshi yatanze 3. Icya kabiri abazihawe bose barazigaye kubera ko bari bazi ko nibazanga na wa wundi wabahaye nkeya ari buzibure. Bazanze nk'igikorwa cyo guhana uwo ngo wagaragaje ubugugu n'ubusambo. Ibi nibyo dukorera abantu b'ibisambo. Buri muryango ubufite ukuntu bahana. Gusa na none birasa n'ibigaragaza ko benshi muri twebwe bagira ubuntu cyangwa se bagafasha bategereje kwishyurwa. Ntabwo buri gihe ari ukwishyurwa n'uwuhaye ahubwo hari n'ugutekereza ko uzishyurwa n'Imana cyangwa se abandi bantu utazi bakazakwishyura kubera ko ya neza wagize yagukurikiranye. Ibi biri mu bituma abantu babana neza. Turabizi ko udafasha abandi tumushakira igihano kandi turabizi ko ufasha abandi nawe yiturwa. Ni imwe mu mpamvu abantu bagira neza. Igihe cyose uzasitara ukikubita hasi abazakubwira ngo komera bakanakwegura abenshi nta n'ubwo uzabubazi. Iyo babonye umuntu urimo kubabara bamera nk'aho barimo kumva ubwo bubabare. Iyi nayo ni indi mpamvu abantu bafashanya. Iyo ubonye umushonji ufite ubushobozi bwo gutekereza uburyo inzara iryana. Abazi cyane iby'ubwonko bazi uburyo ubwonko bwa buri wese bufite ubushobozi bwo kwishyira mu mwanya w'abandi bantu. Igice cy'ubwonko bw'umuntu gishinzwe ibyo kwigana ni nacyo gituma abantu bagira impuhwe. Mu bwonko bwa buri wese muri twebwe harimo itsinda ry'utunyangingo tw'ubwonko twitwa neurone miroir. Utu icyo dukora ni uko buri gihe iyo ubonye umuntu urimo gukora igikorwa runaka utwo tunyangingo nawe duhita dutangira kugusunikira kugikora. Niyo mpamvu iyo ubonye umuntu yayura nawe uhita wayura utanabigizemo uruhare. Hari n'abantu babona umuntu ugiye kwihagarika nabo bagahita babishaka. Ni nayo mpamvu hari abantu uzereka ibyo kurya biryoshye
bagahita bakubwira ngo urimo urabatera inzara. Izi ni neuron miroir. Ibi rero nibyo bituma hari abantu bamwe bagira ahantu habereye impanuka bagafunga amaso ntibareba abantu bakomeretse. Niyo mpamvu hari abantu batareba abantu bapfuye cyangwa se ngo barebe filime ziteye ubwoba. Niyo mpamvu abantu babona umuntu urimo guseka nabo bakaba baseka kandi batazi n'icyo arimo aseka, cyangwa babona umuntu urira bakumva n'abagahinda karaje, kubera ko utwo tunyangingo dufite ubushobozi bwo kugushyira mu mwanya w'umuntu urimo kubona. Ibi rero bisunikira abantu benshi kugira neza, kubera ko iyo abonye umuntu ushonje umubiri we uhita umwumvisha ko ari we ushonje, cyangwa se ko atazigera asonza naramuka agaburiye umushonje. Imbaraga zifasha umubiri w'umuntu kumenya uko abandi bantu bamerewe, niba bishimye cyangwa niba batishimye, ni nazo zituma abantu bafashanya cyangwa se bahemukirana. Nizo zituma abatuye isi babana uko babanye uyu munsi. Naha dusoreje ikiganiro. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza, ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora? Ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana, kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube, ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ko ari we wese. Kuyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya, igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. RedBlue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire, abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. RedBlue JD.